Turi kuri stade Amahoro ahasojwe umukino w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda na Libya birangiye aba barabu cyangwa se Libya yegukanye insinzi y'igitego kimwe ku busa rezerita mu by'ukuri ibabaje abanyarwanda ndetse inabatunguye kubera ko abo mwaganiraga mbere yewe n'ubwitabire bwari buri hejuru wabonaga ko icyizere mu by'ukuri bari bagifite haba bo muganira ku mbuga nkoranyambaga ahantu hose wumvaga umuntu wese yahereza ikipe y'igihugu amavubi bitewe n'ibihe yaramazemo iminsi ariko nyine umupira cyangwa se ikibuga kigera ibyacyo birangiye Libya yegukanye insinzi nk'uko rero mubaze kubimenyera ni comment ntoya tuba tugiye gukora ku mukino uba urangiye n'ibyiringiro ze muri kumwe ariko ntabwo ni njyenyine ahubwo ndi kumwe na mugenzi wanjye Eric Tony. Tony umeze ute reka ndeke no kubaza ngo umeze neza biragoye ko nakubwira uko niyumva ariko mu ijambo rimwe ndababaye ukuvuze ko abanyarwanda benshi barafite icyizere nanjye nari muri abo burya iyo bigeze ku gihugu rimwe hari igihe wibagirwa ngo nzi umupira nziki ndashaka kuvuga ko uzi ibishobora kuva mu mukino ahubwo rimwe ugakurura wishyira wumva ko nubwo bisa n'ibigoye ariko bigomba kuba ikipe yawe igomba gutsinda amavubi agomba gutsinda u Rwanda rugomba gutsinda ariko ntabwo ariko bigenze ntabwo ko abantu barenga 40,000 hafi na 3 cyangwa 40,000 gutyo muri 45 bijya muri stade abenshi batashye bacitse intege biragoye gusobanura uyu munsi uko umeze kuri uyu mugoroba nyuma gutsindwa na Libya igitego kimwe ku busa yego mvuye mu kiganiro n'itangazamakuru umutoza Frank Thorsten Spittler nawe aravuga ati ni umunsi mubi bibaho mu mupira w'amaguru abasore be ngo ntacyo abashinja na mu by'ukuri bagerageje gukina ariko nyine biranga avuga ko bijyanye no gutsinda igitego si ibintu wigisha gutyo gusa bisaba izindi mbaraga nyinshi yewe cyane ko agerageza no kubikoraho ariko nyine ngo nuko nguko byagenze asaba abanyarwanda bavuga ati niko umupira umera ubwo ntabwo ari umunsi wacu nk'uko bari bamaze iminsi mu bihe byiza mu by'ukuri ubona ko nawe wavuga ko amagambo yashize ivuga ntabwo yabagiye kure ubona ko no gusobanura uko byagenze ari ibintu bisa nk'ibigoranye ariko mu kibuga amavubi yihariye umupira nibyo position yari ifite n'ibindi byose wabonaga mu by'ukuri ifite umukino ariko Libya ikawica mu bwenge kubera ko nayo umuntu idakora atake zikomeye yugarira n'uwo ibonye n'ubone ko ihita yataka wenda birimo imbaraga ubona ikina mu bwenge bwo nta kibazo yari ifite mu by'ukuri bijyangiye ku mavubi yarasa ibitego byinshi cyane ibyo umutoza avuze nibyo nta bintu byinshi wajya kuvuga ku mukino w'uyu munsi uretse ko amavubi ijambo rimwe yabuze amahirwe yagerageje gukina kuva mu gice cya mbere yasatiraga yewe no mu gice cya mbere ahubwo navuga ko yameriyoye cyangwa azamuye umukino wayo mu gice cya kabiri ariko bikomeza kwanga yabonye uburyo bwinshi bwashobora gutsinda nka mwerekeza uburyo yahushije mu gice cya kabiri ku mupira yatekewe na Nshutino Sa utera hejuru Nshutino Sa umupira yateye hasi wica ku ruhande hari umupira mugisha Gilbert yaterekeye Manzitsi yarawutera ujya ku ruhande urumva bwa uburyo bwinshi bwashobora kuvamo ibitego ku ruhande rw'Amavubi ariko birangira byanze nge navuga ko byanze iby'Amavubi byanze urebye n'igitego Libya dutsinze n'umwanya yari imaze ikinira inyuma navuga ko ni amahirwe yagize cyangwa se wenda n'ubuhanga bwayo bwakunze ku mahirwe nyine ibyo bapanze birakunda ariko ku ruhande rw'u Rwanda ho ibyo rwapanze byanze kuko ntako dutagize ikindi wenda nuko umutoza yari yakoze impinduka mu gice cya mbere ahita akuramo Kwizera Georgia ndetse na Samuel Gret batari bagaragaye cyane ku ruhande rwa Georgia ugerageje kure Gregret yari yongeye guhabwa umwanya wo gukina neza kuri Bene n'uyu munsi yakinaga ariko wenda ntabwo byari byiza nko kuri Bene ariko yarakigikina nta bintu byinshi muhire Kevin yamurushije wamusimbuye mu gice cya kabiri ariko ku ruhande rumwe shobora kuvuga ko impinduka zose umutoza yakoze uyu munsi ntabwo yaramaze iminsi ari ukunahinduramo ariko ku ruhande rumwe impamvu zanze ntabwo ari uko zanze ko zagombaga kwanga impamvu zanze nuko amavubi atabonye igitego kuko anakora impinduka ntabwo ari uko amavubi yakinaga nabi ahubwo nuko amavubi yari yabuze igitego ni icyo ngicyo navuga ngo cyabaye ikibazo kuko na muzungu yagiyemo arakina byakinnye ntaho bitandukaniye n'ibya Georgia Gilbert wavuyemo akagira gwa Haji ibyo yakinnye ntaho bitandukaniye n'ibya Gilbert nyine yasimbuye Bizimana Djihad wavuyemo
mu minota ya nyuma hakajyamo Rubanguka Steven ha minota 4 byari bigoye ko bavuga ngo kana kagiye gukora ikintu kimeze gutya kigaragara ku buryo yahindura umukino amavubi byanze ahubwo ubu ngubu twavuga ngo ko uyu mukino ari warufunguzo rwo kugira ngo tujye mu gikombe cy'Afrika ubu ngubu bimeze gute yego ugiye aho nashakaga what next ni iki kiri bukurikire ari mu minsi ine yonyine tariki 18 ndumva ari nko kuwa mbere amavubi arasoza urugendo rwo kwerekeza muri Maroc rukomeye cyane byarushijeho gukomera kuko izaba yasuye Nigeria mu mukino wa nyuma muri iri tsinda nyine rya gatatu igumanya amanota 5 mu kanya bene mu tsinda rya kane ego igumanya amanota 5 bene irakina na Nigeria ku isaha y'isaa 3 kuri uyu wa kane byavamo byose nekereza ko Benahiri iserebuye kuri iyi ntsinzi yari biya kubera ko byibuze u Rwanda ntabwo rubonye rimwe ngo banganye wenda nayo itege Nigeria cyane ko ari ikipe wenda ikomeye wagateza umuntu ubu ngubu none ni iki kiza gukurikira Amavubi arerekeza muri Nigeria bimeze bite ariko nabyo byose biragendera kuri match y'iri joro ya Nigeria na Benin mbere yuko nsubiza n'icyo kibazo cyo wendereka manze nsubire inyuma impamvu no gutsindwa kwa Amavubi abantu bagereza babyumve birasa naho umutoza Frank Spitira afite ikintu kimeze nk'umwako mu cyongereza avuga ngo because wagira ngo agira umwako kuri iyi mikino ahera hiya bakinyi bakiva mu makipe y'igihugu nimuza gusubira inyuma kuva mu kwezi kwa 11 agira mu Mavubi ntabwo ati yitwara neza kuri match ya kabiri ne yatsinda kuko mu kwa 11 twanganyije na Zimbabwe gusa ku busa dutsinda Afrika y'Epfo mu kwa kabiri tujye muri Madagascar tunganya umukino gishuti wa mbere gusa ku busa dutsindwa kabiri itego biri ku busa mu kwa gatandatu dutsindwa na Benin igitego kimwe ku busa mu gushaka igikombe cy'isi dutsinda Lesotho igitego kimwe ku busa ejo ni mu kwa 9 tunganya na Libya twongera tunganya na Nigeria ariko urumva kubona draw ya kuri Nigeria ntabwo ari ziritambi wavuga ngo wakoze nabi mu kwa 10 dutsindwa na Benin ibitego bitatu ku busa returu ayitsinda ibitego biri kuri kimwe urumva ko n'uyu munsi nge mu Djibouti match na Djibouti returu arayitsinda ayitsinda yego cyane rwose nuko nguko umeze niyo mu gitondo twe twabwozeho kubakurikirana imbuga nkinyamaga za EG Sports abasoma EGM nkuru zacu twabyanditse ndavuga ati ni ikizamini ese Spit irahindura amateka byanze birasa naho navuga ngo n'umwaka agendana kubyo waruvuze akugeza kuri ubu mu buryo bworoshye amavu asigaranye amahirwe amwe yo kujya mu gikombe cy'Afrika ate rero ayo ngayo nari yusobanura abanyarwanda tunasoza naya ngaya nukuvuga ngo u Rwanda rwafashwa nuko Benin yatsindwa imikino ibiri isigaye nukuvuga kuri uyu mugoroba igatsindwa na Nigeria ndetse ikazatsindwa na Libya mu mukino wa nyuma bazahura uzahuza ibihugu byombi uzabukomeye cyane kuko mu gihe icyo gihe byaba bimeze gutyo nukuvuga ngo Benin iraguma ku manota 6 nitsindwa na Nigeria kuri uyu wa kane Libya yagize amanota 4 umukino wa nyuma Libya itsinze Benin Libya yagira amanota 7 Benin ikaguma ku manota 6 u Rwanda rufite 5 rwo ruramutse rutsinze Nigeria rwagira 8 mu gihe Nigeria yaba yamaze kugera 13 Nigeria kunganya gutsinda birahita bijyana mu gikombe cy'Afrika byagenda kose Nigeria irabura amahirwe irabura akantu gato yo kugira ngo ujye mu gikombe cy'Afrika rero natsinze uyu munsi yatujya mu gikombe cy'Afrika ntacyo yabiharanira kinini ku mukino wayo nanuza n'u Rwanda naho ngaho amahirwe y'Amavubi azingiye ibindi byo byaba ari ukugoragoza twavuga ko uyu mukino ubundi ni wari uw'ingenzi uyu mukino u Rwanda rutsinzwemo na Libya naho ubundi kujya muri Nigeria tugiye gushaka win mu gihe ahandi ho byanze mu gihe Benin hari andi manota yakoreye ntacyo byatumarira kereka nibigenda gutyo Benin ikaba yatsindwa imikino ibiri yombi twebwe tugatsinda Nigeria aho ngaho tuzakomeza ngayo nguko ni ya mibare benshi bakunze kwita y'Amavubi irimo za mutsindire uyu nguyu natsinde ari je abantu bango ngo imibare ngo irimo ibihe kare imibare y'Amavubi ngo niyo ngiyo nayo yagarutse gusa harimo icyo kwishimira kubera ko ibintu igihe cyari kibaye kinshi Amavubi asoza itsinda aba mu gikombe cy'isi cyangwa se mu cy'Afrika ari inota rimwe abiri yakura agashya 3 ariko ubu ngubu yari 5 ubona byibuze icyizere kina hari stade yari yuzuye gutya bari bafite icyizere babona yuko bishoboka ariko nyine biranze no kugumya kubaka uyu ni umupira icyo bagomba gukora ni ukugira ngo banarenze ko numva mashami yigeze kuyagira cyagiye turi mu itsinda rya Cameroon muri kani iheruka ngira ngo ahari numva nabwo 5 twarayagejeje ahubwo ni ukureba 5 araza kurenga
ubwo ibyo byose nabyo nibyo kwibaza ndabizi benshi murababaye mukomeze kwihangana ubwo naho ku mukino wa Nigeria ku munsi w'uku wa mbere amavubi afundikira urugendo rwo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika kizabera muri Maroc ese ukurikije iyo mibare yayo azagera muri Maroc cyangwa se n'ubundi bizanga no gutegereza ubutaha mukomeze kugira ibihe byiza cyane